none Karege iki gihano cy'ubwacyo wumvise gihagije cyane ko rumwe mu bantu bamusabiraga no kuburanira muri stade ngo kugira ngo bibejije bibe justice mu byo mba mvuga nk'uvuga muri rusange bakakeka ko wenda hari icyo mpfa nawe ariko pratikoma atambaye uniform cyangwa bakayimwoherereza mu rugo cyane ko ubucamanza otonye ngo ahita afatwa Norbert umubajije ngo Norbert uruganda rwawe rurakora ko rwujuje ibyangombwa rurakora kuziranye na Bamporiki rurakora ko watanze amafaranga akagera kuri mpabwa n'amaguru ubu azi icyo leta wenyine nyiri kirimi kibi yashobora gutanga umurozi gupfa ndabizi kuri abugabo bakomeye n'imbaraga nyinshi n'abakoresha shumafu ariko kuba mbivuga iyo ubonye umuntu amaze amezi 4 kuva mu kwa gatanu 4 akurikiranwe ariwe hari ibyo uri kwigisha abandi ko nta muntu uzongera kujya imbere ngo turaresha imbere y'amategeko azabibwira ndetse umuturage azabyemera azavuga ati mbere y'amategeko ashobora kugarurwa ashobora kuba rehabilité mu rwego rwo kumwimana we datanga ndaga kuko nanjye ubwaje simpamya ko iriya uniform azayambara rega nibyo nkunda kukubwira nyine iriya dossier ntabwo yagombye kubiya Bamporiki wenyine gusa mpabwa n'amaguru we ntabwo ari umwere nakomeza kuri ya wicishije intwaro kwaha ahora kumanitse umucamanza yaciye urubanza ku byaha biri juridico legale biteganywa n'amategeko hakaba ibindi byaha yakoze biri administratif kuko ntabwo yitwaye neza yahemukiye ishyaka rye ahemukira umwanya yahawe yitwara bitandukanye n'umwanya arimo byo namakosa ubundi na nyuma y'icyo cyane yagombye kubona ibindi bihano biri administratif hanyuma akora n'ibindi byaha biri socio culturel birimo kubeshya abanyarwanda kwandagaza ababyeyi no gutanga urugero rubi ibyo byose rero ntago mu rukiko byari birimo ariko ubwanjye yo navugaga ngo stade twongeye kubasuhuza kandi turabifuriza ibihe byiza badukurikiye kuri Primo Media Rwanda turi kumwe na Karegeya Jean Baptiste Karegeya muraho neza naho neza namahoro yego tugiye kugaruka ku gihano cyahawe Bamporiki Edouard wahoze ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco nkuko mwabikurikiye twagiye tugaruka kuri uru rubanza turi kumwe na Karegeya Jean Baptiste adufasha mu gusesengura uyu munsi rero ku wa gatanu nibwo umwanzuro w'urukiko watangajwe isomwa ry'urubanza rikaba ryari ryitabiriwe n'imbaga y'abanyamakuru n'abandi bantu mu muryango n'inshuti za Bamporiki ariko we akaba atageze ku rukiko ariwe ari umwunganira ndetse n'ubushinjacyaha ntabari bahari Bamporiki rero ku cyaha cyo gukoresha ububasha mu nyungu ze bwite kimwe mu byo yaregwaga umucamanza yavuze ko urukiko rusanga Bamporiki yarakoraga muri ministeri idafite aho ihuriye n'inzego zishinzwe imyubakire cyangwa inganda bityo ko adakwiye guhuzwa no kuba yarakoresheje ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite ngo icyo yakoze gusa no guhemukira inshuti ye ayisezeranya kuyivuganira ariko ubwo ntiwahagararaho gatoya nta kibazo ngewe icyo kintu ahubwo nicyo kibigira icyaha icyo cyo kuvuga ngo yagiye kwivanga mu zindi ministeri cyetse wenda kibaye administratif ahubwo cyo kiri danger donc uruvuga ngo ngewe urumva umuntu wo muri ministeri y'ubuzima ari ruswa ku muntu uderivaringa utanga mustikeri cyaba ari icyaha ariko kiri mu kazi ke muri line mu murongo w'akazi ke ariko no kuva muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco ukajya gukorera icyaha mu bireba Minicom n'umujyi wa Kigali n'imyubakire numva ari inyongera cyaha ahubwo aho kugira ngo bibe byamuva ntabwo byagomba guhadagura donc yaravanze birarenga nuvuga niba yararenze iye ministeri akajya muzabandi ubwo ntabwo ari ugukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite ni kuri umucamanza yavuze yaragamije ikise okay komeza ku cyaha cyo kwakira indonkerere nacyo cyavuzwe cyane umucamanza yavuze ko urukiko rusanga nta mafaranga Bamporiki yigize afata mu ntoki ze cyane ko ngo bakimara kuyazana yatanze itegeko ryaho agomba hagarara gutanga itegeko rigakurikizwa bivuga ko ayo mafaranga yarayandi niba yarabwiye Sosiyete ngo yashyira ha c'est-à-dire ko araye no yari kumwe na Merard ashobora aramubwiye ngo yashyira ha kukizi Merard se nta rurimi yari afite Merard nta rurimi yari afite ni Sosiyete se yaje abwira Merard ngo banza ni ibintu cyangwa yabwiye Bamporiki se niba yaravuze ngo aya mafaranga yagabanye utyo yashyira ha bivuga ko yaraye komeza yavuze rero ko urukiko rusanga ibyaha bihama Bamporiki ari bibiri yakoresheje umwanya w'umurimo afite atwara iby'abandi urukiko ruvuga ko nyuma yo gusuzuma imyiregurire ya Bamporiki igize impamvu nyoroshya cyaha bityo ko kumuhana habakwiriye kubishingiraho mu kuba muhamya ibyaha do imyiregurire
igaragaramo impamvu nyoroshya cyaha birimo no kwemera icyaha. Urukiko rwavuze ko rusanga igihano gikwiriye guhanishwa Bamporiki ari igifungo cy'imyaka 4 n'ihazabu ya miliyoni 60 aho kuba igifungo cy'imyaka 20 na miliyoni 200 nk'uko ubushinjacyaha bwari bwasabye. Ibyo byo bikurikira itegeko umushinjacyaha n'undi yari yamurengereye nigeze kubivuga niba atari na hano kuko niba icyaha cya ruswa no kwakira indonke ayo wakiriye uyakuba gatatu. So rero yakiriye miliyoni yari yasabye miliyoni 10 gatatu hagati ya 3 na 5 nuvuga ngo ntago zagoma kurenga miliyoni 60. Ubwo wenda nibyo navuga ko ari 10 gukuba gatatu ku byaha bibiri akaba ari byabaye 60. Hanyuma kubijyanye n'isubika gihano rero hari abantu bari bavuze ngo azahabwa imyaka isubitse n'umwunganira mu mategeko nibyo yari yasabye. Urukiko rwavuze ko rusanga gusubika icyo gihano nta somo byaba bitanze. Rwemeza ko Bamporiki hamwe n'icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi yakoreshejwe uburiganya no gukoresha ububasha habwa n'itegeko mu nyungu ze bwite. Oya ntabwo isomo riva mu minsi umuntu amara muri gereza. Okay sinzi uko bigenda kugira umuntu aba yakora tije isomo ntabwo ari uriya mwambaro w'iroza. Sava no gusesengura bisanzwe by'umucamanza yavuze nta wabihinduraho ariko isomo ntabwo riva mu mwambaro w'iroza cyangwa wa orange, ntabwo biva mu majoro umuntu arara muri gereza centrale, biva muri uko kumwemeza icyaha d'abord, ubuhemu, ububeshyi, kinyoma, unyitwarire irumva, hanyuma no kuba nibaza ko ibihano biteganywa n'amategeko mu Rwanda bisa naho biri limite. Ngiye ku bwanjye uzi ko natekerezaga ko ahise afata nka tije akajya gukora muri mintu umwe iyo myaka 4 adahembwa. Nibwo abanyarwanda bakunguka, nibwo twaba tubonye ubutabera. None Karege, iki gihano cy'ubwacyo wumvise gihagije cyane ko rumwe mu bantu bamusabiraga no kuburanira muri stade ngo kugira ngo bibejeje mabe justice. Kirahagije n'undi harimo justice. Kuba rutarabereye mu muhezo, nubwo navuga stade kuba ko ari ijyamo benshi, ibyo byose abaje ku rukiko bose bakiriwe. Ngira ngo no mwisomwa hari benshi, no mwiburana hari benshi. Icyo nicyo nashakaga. Ariko imyaka 4 kubwanjye ari imyaka 4 muri gereza enfermé ni kinini ntabwo je dirais ntabwo siho mbona isomo fete, siho mbona isomo kubyo yakoreye abanyarwanda nubwo atari byo yaburanye. Hari ibyo mvuga ibyaha yakoreye abanyarwanda. Ubundi ofete umucamanza yaciye urubanza ku byaha biri juridico legal biteganywa n'amategeko. Hakaba ibindi byaha yakoze biri administratif kuko ntabwo yitwaye neza, yahemukiye ishyaka rye, ahemukira umwanya yahawe, yitwara bitandukanye n'umwanya arimo. Byo namakosa. Ubundi na nyuma y'icyo gihano yagombye kubona ibindi bihano biri administratif, hanyuma akora n'ibindi byaha biri socio culturel birimo kubeshya abanyarwanda, kwandagaza ababyeyi no gutanga urugero rubi. Ibyo byose rero ntabwo mu rukiko byari birimo, ariko ubwanjye yo navugaga ngo stade nuko nafataga ibyo byose bikazamo. Karege rero navugaga ko yaburanira muri stade mpuje ibyo byose, ibyaha byose yakoze, ariko birenze kuri ibyo ngibyo yaburanye mu rukiko, yaregewe kwa. Hanyuma Bamporiki ntabwo yari mu rukiko, umwunganizi we ntiyari mu rukiko n'ubushinjacyaha ntibwari buhari. Mu cyemezo cy'umucamanza ntabwo yategetse ko ahita afatwa agafungwa. Ibi bivuze iki? Bivuze urujijo. Ubwo birasaba indi procedure yo kujya kumuvana iwe mu rugo. Ashobora no kuba yakwepa, nta nuzi niba hari, sibyo? Ubwo nuvuga ngo hazaba izindi nkuru zo kuvuga ngo noneho yajyanwa. Urumva kuko uyu munsi ntago bamubonye. Yego. Ngo bashyire mu myanzuro, bashyire mu bikorwa umwanzuro w'urukiko. Hanyuma Karegeya, muri uru rubanza rwa Bamporiki ntitwabonyemo bwana Merard mpabwa n'amaguru, ntitwabonyemo ubuhamya bw'abatangabuhamya barimo Gatera Norbert cyangwa se umugore we cyangwa se nabo ba receptioniste. Ibi byo bivuze iki ko hari igihe mu rubanza hakirwa abatangabuhamya? No, byose birashoboka. Hari igihe ubuhamya baba barabutanze muri ribu no muri parike, umushinjacyaha kaza byose abifite, keretse urukiko rwo rushobora kwibwiriza kuvuga ati n'uyu kanaka turamukeneye, habayemo confusion n'urugero. Ubwo rero kuba rutarigeze rugira umutangabuhamya rutumira, nuko ibyo umushinjacyaha yavuze abatangabuhamya bakavuze byanyuze umucamanza. Ntabwo abishatse yari kubatumaho, ariko niba ntacyo byari kongera se cyangwa ngo bigabanye, no kurumva nubwo bubasha bufite umucamanza bwo gutumaho abavugwa,
ariko iyo umushinjacyaha avuze ati aba naba twaravuganye aba naba twaravuganye gusa ntabwo ari amaguru ye ntabwo ari umwere niba Bamporiki uko bivuze bamuvanaho kuba yaragiye gukoresha yaravuye muri ministeri akajya gukora ibyaha mu bikorwa bireba izindi ministeri niba babimukuyeho nibagiye bo batwereka bifata mu nganda mu myubakire aho rero mu myubakire hahita hazamo mpabwa n'amaguru niyo mpamvu nabikubwiraga ko bitakabaye ibyoroshye icyaha kuko kujya gukora icyaha mu nshingano zitari izawe mu mategeko bana yanjye nyine abunganiza ibyo babifashe nk'ibibugira ibimukuraho icyaha ariko pratique n'ibyo grave ni nkuko meya Gasabo yajya kurangiza urubanza muri Kicukiro noneho byagera mu rukiko avuga ati n'ikimenyemenye si ifasi ahubwo yakoze violation mu nshingano byagomba kugira ukundi bifatwa uri kubyumva cyangwa se uri umunyamakuru wa Primo uje muri Renaissance wanditsemo inkuru y'igicupuri none tugiye mu rukiko uravuga ngo sinde edita kuri Renaissance ahubwo tiaviole ni double en fait wagize ikosa wakoze mu myandikire ariko none unaviola mu nshingano zitari izawe wagiye kuba edita wa Renaissance nawe rero kuba yaragiye gutanga amabwiriza ajyanye n'imyubakire n'inganda ashinzwe urubyiruko n'umuco nje numva kubwanjye byagomba kwiyongera byagomba kuba inyongera cyane hanyuma ababuranyi bafite nk'iminsi 30 yo kujuririra icyemezo ndimo ndeba itegeko rebana n'ibi by'indonke n'iki nabonye ari ukuva ku myaka 5 kuzamura boroheje kubera ko yemeye icyaha hanyuma uku kwemera icyaha nibishobora no nizo nyoroshya cyaha nibishobora no gutuma ahubwo iyi myaka ibi igifungo gisubitse cyangwa abari hanze yajuriye kandi umucamanza yamaze kwidekarara ubwo kiretse mu bujurire yego ndavuga mu bujurire bon ça dépend abamwunganira nawe ubwe bafite uko babibona ariko kujurira ngiye uko mbibona mu mategeko makeya nzi ariko no guhuza nibibaho ku muntu nkuriya ntabwo yagombye kugaragurika nta nubwo yagombye kugora inzego ariko kubera amategeko bashobora kujurira ariko nanone urabona igihe amaze mu itangazamakuru kuva ubwo yahagarikwaga abuzwa kugendagenda akagubiwe mu kwa gatanu bitera saga uko dosiye yavuye muri RIB ikajya muri parike rwihishwa ngira ngo wabonye ko nakunze kubivuga abantu mwebwe mukambaza ngo hari wigeze ajya kuyasaba akayabura ubuze ko wa wundi umuhanzi ngo yitwa De Mama none Dani nanone ko RIB yavuze ko dosiye yishigirije ubushinjacyaha kandi Bamporiki yarayishikirije igaceceka reka abantu no kameme ingero ziba zihari so biteza iyo saga parike yohereza muri RIB yohereza muri parike baraceceka parike yohereza mu rukiko baraceceka urukiko rupanga itariki byo umanza byo byarahise bimenyekana iryo garagurika ku muntu nkuriya ntago kwinjira mu rukiko yihishe iyo mvuze ngo umuntu nkuriya ntago mba mvuze ngo state minister cyangwa no miliyarderi state minister w'urubyiruko n'umuco waciye mu nzira nka ziriya n'ibyo yabwiye abanyarwanda pratikoma abaye ari umuntu yareka kuguguza akareka kugaragurika kuko police agaragurika nibyo umuntu mwegeze kumbwira uko inkende izamuka uko inkende igenda yurira igiti niko igaragaza inyuma hayo numva bashatse babyora ahubwo bakajya mu mategeko ajyanye n'imirimo simbura gifungo gutanga ingwate ibintu nk'ibyo sinzi niba ari umucamanza uhita bidesida ariko ari ibishoboka yakora isimbura gifungo cyangwa se agatanga ingwate kuko ibyo byose isura ye ntago kiri yayindi ibyo abanyarwanda bari bamwizeyemo bamaze ku ngo navuga gukisi nko gusesemukwa ariko hari igihe nk'abanyamakuru nk'abasesenguzi mutanga commentaire nk'izi nyuma ejo ukabona umuntu agarutse mu nshingano mu mwanya wenda utandukanye n'uwo yahozemo ariko n'uburenganzira bw'abagutungura no ntabwo ari n'ibyo abasesenguzi n'abanyarwanda muri rusange ni uburenganzira bw'ababimuha kuko n'ubundi ntabwo hariya yahageze kubera ko yakoze ibitangaza bye byose byari bishingiye ku binyoma urabyumva byari bishingiye ku binyoma byari bishingiye ku kwica umuco byari bishingiye kuvuga bisi ibintu bihabanye n'umunyarwanda muzima so ababimuha niba bashobora kuba bafite objectif ebyiri bavuga ati uyu muntu muri ubu buzima bashobora no kubifata nk'aho ari trauma
niba ugeze uvuga amabanga ya nyoko bakavuga ati ashobora kuba arwaye, reka tumushyire mu buzima bwiza butandukanye n'ububi yabayemo, turebe ko tumwondorekwa. Abo rero nibo bashobora kuvuga n'ubu ngubu ukurikije ukuntu inkuru ye isa naho yashamaje abantu benshi bakabikurikirana bagakaguka, ashobora kugarurwa ashobora kuba rehabilité mu rwego rwo kumwimana, mu rwego rwo kumwimana we datanga ndaga kuko nanjye ubwaje simpamya ko iriya uniform azayambara ariko kuba na mbere ni hose nakekaga ko azaburanira mu muhezo ntibyaba, yaburanira mu ruhame, none birafashweho umwanzuro. Nabyo nandi masomo ku banyarwanda. Niba umucamanza yabidekaraye, nibaza ko usibye inzira y'ubujurire ibindi byagombye gukurikiraho ni ukujya ku executa igihano. Se rero n'uburenganzira bw'ababimuha, nicyo navuga, kuko nubundi urabimbaza ntago nubundi azamurwa basabaga inama abo banyamakuru cyangwa abo basesenguzi cyangwa abanyarwanda, kuko pratikoma n'uburenganzira ku nyungu rusange. Inyungu rusange zivuga ngo uyu muntu yaciye muri ibi, tumugeza aha agira atya, reka tugire gutya, dernière chance tusa nubwo bidakorerwa abanyarwanda bose, ariko n'uburenganzira bw'ababibukorera ntacyo narenzaho. Uti ntabwo wizeye ko azambara iroza kubera iki? Ntabwo wizeye icyemezo cy'urukiko? Icyo utizeye ni iki? No, nge nakubwiye nkurikije amateka ya dosiye ye n'amateka yeregubwe, nabwiye ngo Bamporiki si umuntu usanzwe, ntabwo ari kuba yarageze muri iriya minisiteri, yarabaye state minister kana ntabwo ya minisiteri si ikintu ntabwo ihambaye by the way, nubwo yarahagarariye leta mu by'urubyiruko n'umuco, sibyo? Ariko tumureba aho yarageze, inzira yaciyemo, yayoboye itorero, yabaye umudepite, ku mateka ameze kuriya, winjiye Kigali n'ibiceri bitatu, wacukuye imisarane bakamwambura, waruswe n'isafuriya, ngo umugore yavuze ko arutwa n'isafuriya, akavuga akagira umuryango utemera umugore we, nubwo nabyo utapfa kubihamya, kuko ni amasikiriti, kuko Kamema aho yashatse turahazi. Ntabwo shaka gusubira mu byantuza, ariko uko biri kose ntabwo biragoye kumenya, biragoye kongera kuvuga ibintu by'amoko cyangwa se cyane noneho abaganza bo nta nupfa kumenya ubwoko bwabo, ariko ikiriho cyo wenda gifite facts nuko hari umuntu vidimwe na sebukwe uba nyirago niba ari vice president wa FDI yahoze ari ya Victoire, ngira ngo mubayisigaranye harimo murumuna wa sebukwe, si debye by'intuza bye, ariko nibindi byose habaga hari mutuntu. Urumva rero iyo nzira yose niyimugira uriya, ntabwo uze kwa Munyakazi wigeze dutsinda ku bintu nk'ibi isihaka kuri za miliyoni by'ibihumbi 500, ariko uriya par rapport ya image yashyize mu banyarwanda, abantu bamwe ababyeyi amabere yikora batonsa, avuze ibintu, avuze kuri nyina, avuze kuri se wabo, ukabona abantu bagize ikikango. Izo nzira zose rero agenda agacamo, ibyo abashingiye ku muco bagaya, ahubwo abandi bakabibonamo nk'iturufu, ibyo nibyo bishobora kumugumishaho bwa budahangarwa, wenda niyo uniform akayambarira iwe mu rugo, simbizi kuko ibyo byahoze mu dushya. None nyuma iyo nzira nayikweretse na nyuma yaho afatiwe, kuvuga ngo ntari bufungwa, aragumiwe, ko yaje kuburana, uko dosiye zagendaga zihererekanywa mu ibanga, ibyo byose bishobora gutuma na uniform yambaririwe. Simbizi cyane ko ubucamanza atonye ngo ahita afatwa. Urumva nyine duhora ntabwo wabasubira. Yaranavuze ngo bizamubaho, sinzi umuntu yabisubije, bazabikinamo filime kandi bazayireba niba ari bishimye. Filime iragenda iryoha rero, yabigenda iryoha atambaye uniform cyangwa bakayimwoherereza mu rugo, ibyo byaba ari ubwa mbere. Rwanza ariwe muntu wa mbere waba yambaye uniform mu rugo, ariko abatijiste ngira ngo bo nta uniform bagira, no ahawe tije yaba yambaye ibisanzwe akayikora. Ari ibintu, inzira ni nyinshi, ahubwo ikibazo ntabwo ibiri kumukorerwa n'icyo twavugaga, ntabwo bikorerwa abantu benshi ngo abantu bamenye ko byemewe, kujya gufungirwa mu rugo, no ku urukiko rwatangaza ko katiwe imyaka ine, ariko ntirwongereho ko ukwiye guhita ufatwa. Ibyo byose nyine ni ubudasa. Erega kandi nijabo buriya ntabwo hari umugabo w'inshuti yanjye ujya ukunda kuvuga ati ukurimbura umwumbati si kurimbura inturusu. Haje mu dushya twishi, kuza mu modoka ya GR, kuza nta pingu nta ki, ibyo byose ubwa mbere uribuka ko cyagiye ataburana yaciye mu gikari,
noneho sinzi niba bwa kabiri bwo yaraciye ku muryango rusange. Ibyo byose harimo udushya kuko ni inturusu ntabwo ari umwumbati. Uranyumva? Uriya ni inturusu. Abambaye abo byihuse yari nk'imyumbati, ugira gutyo ukagira gutyo ukazamura, ariko inturusu bisaba bisaba ibigango no kugira ngo ibifite imizi itsikana. Hanyuma Karege, ubu rero twakwitega iki nyuma yaho, niba hari ibyamukuyeho ngo nuko atari muri Minicom no mu mujyi wa Kigali by'imyubakire, birajya kurinde ko cyabaye cyarabaye? Rega nibyo nkunda kukubwira nyine, iyi dosiye ntabwo yagombye kubiya Bamporiki wenyine. Est-ce que réceptionniste wo muri hoteli amafaranga yakira sa ya facture gusa ajya mu modoka z'abantu? Réceptionniste se yakira facture ahubwo ayo kwishyura ibyabaye konsome, ajya mu modoka y'abantu, ajya mu modoka z'abantu ahurira he nayo? Ubwo ni umwere. Hanyuma se nyiri imodoka amafaranga yagiyemo, uwo ni umwere. Yayisize ikiguye gute cyangwa yayikinguye pari telecommande ariko azi kigiye kujyamo, uwo muntu arakidegembya. No, harimo utuntu twishi kameme. Hanyuma mu nkuru hari naho banabivuze kuvuga ngo ayo mafaranga n'ay'inzoga. Nibyo nakubwiraga, hari amakosa administratif. Ntabwo ministre wishyurirwa inzoga mu kabari, arakonsoma leta ikishyura. None umuntu ku giti cye, uwundi muntu ku ruhande ngo azajya amafaranga banze kuyita idonye, bavuze ngo yarayo kuzanywa inzoga. Ministre unywa inzoga z'abaturage, uwo ni umuntu. Niyo mpamvu nkubwira ngo yishe aho haba hapfuye etike y'umunyapolitike, y'umuntu uri mu mwanya ahabwa n'igihugu abaturage bose bagomba kurebereraho. Nuwo kuvuga ngo mushyire amafaranga kuri reception kanaka azajya anywera kandi ari ministre. Ese wagushyizeho ntabwo aguhemba ibiguhagije? Niba bitaguhagije ntiwamwandikira uti nyamara nkurikije inda yanjye yananiye nimwongereho aya nayo. Ariko kwicara ubwira abantu ngo mujye mwishyura fagitire zanjye, iyo myitwarire ntabwo ihwitse. Icyo ni ibiradi administratif, ntabwo umucamanza ibyo yabirebye. Hanyuma ibyo ni ibiradi administratif. Wenda nyuma mu rwego mu ishyaka cyangwa mu kazi bashobora kugira ibindi ibihano bamuha. Ibihano simvuga gufungwa, nta nubwo njya no butapurusa. Ibihano harimo gucyahwa, harimo icyo bita je dirais comment avertissement, zo byanze bikunze yabonye nyinshi, za reprimande, uko bavuze ko atari nabwo gucyahwa. Nibyo nyine gucyahwa, kurebwa ikijisho, kurebwa igitsure. Ibyo ni ibintu byinshi abagombye kumwicaza, yagombye kugeraho yicazwa n'ibyo nyibyo akagira. Ariko kubijyanye n'umuco, niyo mpamvu navugaga ibya stade, kubijyanye n'umuco yabikoreye abanyarwanda bose. Nubwo abanyarwanda batareze umucamanza icyo ngicyo atakirebye, ariko n'ubu ngubu muri runo rubanza ubumvise akantu yavuzemo ngo guhemukira uwo bahanye inka. Icyo ni icyaha cy'umuco. Yigishije iki ko yarashinzwe umuco? Arigisha iki ku bantu bahana inka? Duhana inka nindangiza guca inyuma nze kwaka amafaranga umugore wawe? Duhana inka aho nakagutumye ahantu nk'umuntu twahanye inka, aho nari bubashe kwigerera ngo ngireyo unsabe ikiguzi? Uwo ni umuco ku muntu ushinzwe umuco. Ibyo rero nk'ibyo pfundo ni ku banyarwanda bose. Ubwo ni bya bindi nyine byo kuvuga ibyo nyina yamubwiye ni byose oya, ibyo nyina yamubwiye, ibyo kuvamo abavandimwe, ngo yavuze ngo bamubwiye ngo sinkotanyiresha n'izindi. Urumva nkaho ari we wa mbere bari babonye icyo kuvuga ngo se wabo ngo yamucumbikiye mu cyumba. Ariko vraiment kare nijabo ni wanjye. Abashyitsi bashobora kuba benshi, bamwe nk'abaraza muri salo. Ubu umwana maze kera namara kugera ahantu ati cya Karegeya cyandaje muri salo. Ese namuraje muri salo ufite ibindi byumba bishomereye? Ese nundi niba ihene ze zigomba kurara ahantu zifite umutekano, azisohore kugira ngo acumbikire umwana wa murumuna we cyangwa wa mukuru we. Umuntu akwakira uko afite. Uriya muco tutabifasha abantu navuga ngo kira, niba nta kibaye we ngo abisabire abanyarwanda bose imbabazi, cyangwa se bikaguma kuvugwa na bamwe nka Karegeya n'abandi bakeya, ntitubone ko ari icyaha ku muco no ku banyarwanda bose. Byazaba bivuga ngo ejo ninza kwa Kare nijabo mukamenya amazinka shaka ifi, nzagira hirya mbivuge. Uze kwa Kare nijabo so nagiye nifite ifemba yo kurya ifi, bakamenya amazinka, bakwakirije ibyo bafite. Kugaye icyumba cyaho acumbikiwe. Kera hari igihe wageraga ahantu bakakugaburira kubera inzu ntoya za nyakatsi mu Gatarama mukara. Rero ntabwo wagenda uvuga ngo bandaje mu mbeho, sibyo? Bakwakirije uko bishoboye,
ntabwo wagenda uvuga rero ngo noneho nuza mu rugo rwawe ugasanga harimo imbeba uzavuga ngo Karegeya yarampemukiye ngo nagiyeyo ngo ndaza mu cyumba kirimo imbeba zinsakuriza kandi ariko ndeshya ibyo byose ni ibintu no icyo impamvu byensisitaho uko yivugaga ntabwo rwari urugero rwo kugira ngo agere aho agere ndabyita urumva ndagenda ni editinga cyane nifata kubera ko abantu benshi bagenda banyatribuwaho ibintu mu byo mba mvuga nk'uvuga muri rusange bakakeka ko wenda hari icyo mpfa nawe ariko pratikoma ntabwo umuntu wagaragayeho ni nk'uko wafata mvuga ngo ikira ni nk'uko ni nk'uko wafata umuntu ni nk'uko umuntu wafashwe anyara ku muhanda 1 2 3 ejo bundi akaba vice mayor ushinzwe isuku yaho hantu yanyaraga ubwo urumva se abo bantu uhaye uwo muntu babatekanye niba umuntu udafite umuco niba umuntu utigengesera umuco ari ushinzwe umuco urambwira ngo abantu baratekanye ko uwo muco koko ugiye gusigasirwa n'ibindi byose bigenda bigaragara kuba wenda bikigaragara mu mankoma zigaragara mu rubyiruko mu muco ushobora gusanga ari uko uwari ubishinzwe daboro nta muco afite icya kabiri amaso yahanze mu myubakire n'inganda kurusha urubyiruko n'umuco ibyo ni obvious abantu barabireba nitujya mu byanditse urazavuga wundi duti abashinzwe kumukota bamuhaga 80 je m'enfu ariko bigaragara nuko niba akaboko ke kari mu nganda n'imyubakire ubwo niho hari akantu kuko ministeri arimo ntacyo waryamo ndakurahiye ikisugo ko reliability wawase ministeri y'urubyiruko n'umuco bose ni isoko ryo gukora inkoranya se ntakirimo niyo mpamvu amaso ye agomba kuba ahari akantu niyo mpamvu iyo turuvye ageze mu myubakire n'inganda nubwo urukiko ahubwo abamwunganira n'urukiko babyoroheje ariko ku bwanjye niryo kosa rikomeye naguhaye urugero rwo kuba uvuye uri mu karere ka Gicumbi ukajya kurangiza urubanza muri Burera ukanarurangiza nabi noneho ushobora kurangiza urubanza nabi mu karere kawe ibyo ni icyaha ni ikosa ukoreye mu ifasi yawe ariko noneho uvuye mu yawe ugiye gukora amafuti mu yindi fasi y'undi muntu nicyo bivuga kuva muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco akajya guhuza umujyi wa Kigali n'umunyemari ku idosiye y'uruganda rwubatse mu baturage ukanabisabamo inyungu manza icyo bavuze cyo kwihibya abandi harya sinza ko babyize kwihibya abandi uziko hari naho ubushiracyaha bwadavuze ko yashakaga ko ruriya ruganda rujya rukora rumuverisa pourcentage uburyo buhoraho atarashoye ibyo byose oya nyine umucamanza areba ibyo yaregewe natwe tubona ibindi kandi n'uburenganzira bwacu ababibona ukundi it's okay n'uburenganzira bwabo nabwo mwakana bashatse nabo bakababwira ariko ngiye nuko mbibona hanyuma aba bantu wavuze uti sabere uhereye kuri receptioniste ukaza ukagera kuri abo ngabo bavuze ngo nayo inzoga na cya cyumba yari afite n'iki byose aba bantu bo ubutabera butanzwe mu nyungu za rubanda ko bakiraho n'ubundi ejo bashobora kuguma muri ibyo oya ariko ndango dossier pour informer sans décourager dossier ntiraba clôturé bashobora kubarega mu byiciro inda rukwanga ko abategetsi babiri bose baba bari kwitaba inkiko n'urugero cya kabiri kindi nakunze kuvuga nuko mpabwa n'amaguru ashobora kuba yarabaye inshuti y'ubutabera wenda akabafasha no kubona ayo makuru narwo n'urundi nayo ni yindi mpamvu ariko pratiquement ntabwo ira dossier ntabwo yagombye gutwara Bamporiki kinzi cyo gukoresha ububasha ariko ikiyo nzira yidonye kuko amakuru yose ajyanye na ruswa buri munyarwanda ategetswe kuyatanga receptioniste se yigeze ahamagara ati mbonye igipfurumba cy'amafaranga hano hanyuma se kujyana mu modoka yampabwa ubwo sinumva n'uburyo yakinguwe niba yarayikinguwe kuri ya konti ifite telecommande umureceptioniste akagenda akajya kurohamo nduzi ko ari ukurohamo ibyo bifaranga ariko ibyo byose ari uburyo makuru yagomba gutangwa nubwo ari umwe nyine niwe zitukwamo nkuru niwe mukuru muri bose ariko n'abandi ntabwo ibiganza byabo byera oya umuntu wese wari uzi ariya makuru y'iriya dosi usibye Norbert wabwiye RIB abandi bose wari ufite amakuru kuri iriya diru twagombye kumubona ari accountable imbere y'abanyarwanda
simvuga kwambara iroza no ariko kagaragara bavuga ati dore twagushinze ibi sibyo urimo. Icya kabiri nkampabwa n'amaguru ahantu ho bizambira nk'ubu ntituzi ngo amakosa yatumaga bafunga uruganda rwa Noruberi yarayahe yarakosotse cyangwa byakemuwe n'amafaranga. Niba se rutumura imyotsi yangiza ikirere aho atuye, niba se rurara rutigisa simbizi kuko sinzi ibyo rukora inzoga zo ndabizi ariko sinzi uburyo zikorwa. Niba rutigisa inzu z'abaturanyi, niba abaruturiye bataryama ariko ntibikemuke ahubwo bigakemurwa n'amafaranga bagiye guha Bamporiki na mpabwa n'amaguru, bivuze ko wa muturage aracyarengana uturiye rwa ruganda. Twongereho ubushize narabikubwiye niba atari wowe nundi, izindi nganda zubatse mu baturage rwagati. Nkunda kuguha urugero rw'urwanya Cyonga, nkaguha urugero rw'undi muntu ukora ibintu bya broke mu muhanda uva Beretwari ugana Karuma, mu Kigarama cya Beretwari. Abo bose nabaciye muri izo nzira, donc kubera ko byose ari mpabwa n'amaguru. Hari afite umukomisiyoneri ukomeye cyane witwa Bamporiki. Ibyo byose ariko byagiye bigenda. Nkongera nkakubwira ngo abanyarwanda ubwo muzi abantu bari bafite igitekerezo nk'icyagatera ariko bakabura amafaranga. Niba badafite miliyoni 10 zo guha Bamporiki ngo ajye kwampabwa n'amaguru, abo bahagaritse business. Ibyari kuzava muri iyo business, icyo business yari kuzamarira igihugu kirakibonye. Aroro rero ntabwo rukureba gutya ngo urubanza ngo umuntu yaparedinze ngo ntabwo bihagije. Tubanze turebe ngo biriya byose yakoze byagize izihe ngaruka ku buzima bw'abanyarwanda n'ubu uyu munsi n'ejo hazaza. Ni byinshi naho ubundi bwo mpabwa n'amaguru nakomeza kuriya wicishije intwaro kwaha ahora kumanitse. Habyumva ahora kumanitse, ntawe uzashinga uruganda nyine adashatse umuhuza umugeza kuri mawe. Uryo sibyo dukomeze gutyo hejuru y'ibyo twirwa tubwirwa mu nyandiko nziza, abantu bambaye amakote meza, warangiza ukabura iyo mikorere. None umuntu ukora gutyo akaguma yidegembya mu bantu. Reka nubwo abanyarwanda batavuga ntabwo ntibabivuga ko batabibona. Jewe nyine kirimi kibi yashobora gutanga umurozi gupfa, ndabizi kuri abugabo bakomeye n'imbaraga nyinshi n'abakoresha shumafu, ariko kuba mbivuga ntabwo ari njye nyine nuko wenda hari abandi batatinyuka kubivuga, abatinyuka batahura namwe wenda adafite nimero zawe nawe ngo umutuge kamera yivugira ibye, ariko pratikoma harimo imikorere itandukanye n'ibyanditsi. Ibyo rero icyo bitanga ni iki? Ni intangiriro mbi kuko kuvuga ngo ibintu byose umuntu akavuga ngo itegeko riteganya iki kubera ko ryanditse, wareba muri pratique ukaribura. Abantu bagenda bameka muri bo imbere, urumva abantu bakaba bamekonta muri bo imbere. Iyo ubonye umuntu amaze amezi 4 kuva mu kwa gatanu 4 akurikiranwe ari iwe, hari ibyo uri kwigisha abandi ko nubwo nagenca mu migani ngo kurimbura umwumbati si kurimbura inturusu, ariko urigisha abantu ko Munyakazi Sehaka wafashe 500 agafungwa atandukanye na Bamporiki wafashe indonya miliyoni 10 kandi bose ari ba state minister. Ukarengaho gato cyane ukaba uri kwigisha abantu ngo state minister ukomoka muri PDI ntabwo ari nk'uwo muri FPR. Urabyumva ako kandi urakumva? When ibiriya bya 500 bya Munyakazi aho byamugejeje, noneho wa miliyoni 10 we akaba ameze kuri yatengamaye. Hari n'ushobora kwavansa mu bitekerezo akaba ati Munyakazi nuko ari wo muri PDI undi akaba ari wo muri FPR. Ubwo ibyo se ibyo bintu uzi icyo bya biri guhindura mu myumvire y'abantu. Erega ndabyita se guki ntabwo ari benshi sibyo, ariko niyo yaba umwe bucya byara undi bigenda byiyagiserera ku buryo icyizere abaturage bagirira abayoborwa bagirira abayobozi kigenda kigabanuka kuko batanga bene izo ngero. Nta muntu uzongera kujya imbere ngo turaresha imbere y'amategeko, azabibwira ndetse umuturage azabyemera, azavuga ati mbere y'amategeko umuntu akurikiranwa amezi anari iwe. Ubwo iyo rangaje yataye agaciro ufite, nta wazongera kubivuga. N'ibindi donc harimo inyigisho mbi, nubwo nyine leta
navuga ngo iki se nubwo mvuga ngo kumva abayoborwa kumva abayobozi kumeka ibyo ntacyo bitwara ntacyo bimaze kuri leta kuko isaha ari isaha leta ishobora gukora n'ikindi kintu kimwe kikongera kikagarurira icyizere abaturage ariko kariya kamaze kwinjira nako ni kari ngombwa nako ntabwo kari ngombwa oya n'iri okaziyo ntiyagombaga hari uburyo bwo gukumira niko byagombaga kugenda kureshya imbere y'amategeko byo ntibigihari oya hanyuma uru ruganda se rwa Norbert ruraguma rwidegembye cyangwa rubaye iki se rurajyaho izindi ziri cyangwa ruraguma kandi nawe rubaye iki ari amafaranga uriya munsi babahagarika bwakeye rufungurwa kandi rufungurwa n'umujyi wa Kigali mu mategeko siko byanditse wowe uri iki amategeko avuga ko umujyi wa Kigali rufungurira uruganda gukora ni wowe wabikoze ikindi se ni kurubyo biri hanze y'ibyo urukiko sibyo donc uruganda niyo mpamvu rafegiste film waye nibyo nkubwira kubona inzu zuzuye nkunda kubivuga umujyi wa Kigali ntago nzi niba ujya unyumva cyangwa nabandi iyo tuvuga ngo abantu barubaka mu kajagari ariko nubundi inzu kazibona iyo tuvuga ngo Bumbogo bari gusenya basimbuka inze 5 bagasenya ya gatandatu tukicara twibaza ngo harimo iki kandi iyo ni ruswa ibigaragara nigeze kuvuga ngo batora ikipe irimo abadepite abasenateri n'abaki bose donc ikipe abantu benshi buri bahabagara abaturage buri mudugudu bavuga buri muntu nahagarara imbere y'iri cyangwa cyatumye yubaka utagifite avuga impamvu yubatse buri wese azavuga yo yatanze n'uwo yayahaye ariko ntabwo byakorwa urumva ntabwo byakorwa niyo mpamvu rero n'izindi nganda ubona zihagaze ubwo deal yari iyo nyine ntabwo Norbert abaye ikitegezo ni wenda yabaye ni nk'agakise ni nk'agashashi kashatse kumurikira abantu ibyo bakorerwa bivuze ngo n'izindi zihagaze izo zose ubona mu baturage izo zose ubona zifite abakozi batagira assurance Merard izo zose ubona bakora mu ivumbi nta n'agapfukamunwa izo zose ayo mashanti ubona abantu bakora kugikwa nta casque byaciye muri izo nzira icyo Norbert yakoze rero ni kumurikira abantu nta gashashi nka kakirinyota kerekana ngo izi nganda zose mubona ziriho kuri ubwo buryo ariko pratikoma niba umujyi wa Kigali wamufunguriye uruganda rurakora byemewe kuko niwo ufite ubwo bubasha bwo kwemeza ko uruganda rwubatse byemewe n'amategeko wibeshya utibeshya ntawe wemerewe kubivuza ko ibyanditse nuko umujyi wa Kigali ubyemeza n'izindi rero zifite uko izi nzira zaciyemo ngo zibeho gutyo bitavuze ko zose ari uko ariko hari nyinshi ugenda ubona ukibaza utari ko nk'uyu muntu byaciye hehe urumva byaciye nibese ntabwo ari amaguru y'abashinzwe imyubakire komisiyoneri w'akaba ministre urumva umuntu waciye kuri umuntu waciye kuri ministre akamugeza kuri vice mayor dafisi nta kitakorwa hazabaho n'izikora ibitakorwa ariko iby'ububasha bwe mu nyungu ze bwite byo byavuyeho aho byavuyeho se reka nkubaze uretse gatoya iyo ataba ministre Gatera ari kumunyuraho aha none se iyo ataba ministre yari kubwira mpabwa agakora yaha amabwiriza mpabwa n'amaguru iyo aza kuba ari ubundi muntu usanzwe tuvuge perezida wa njyanama y'akarere ka Rutsiro yakoresha mpabwa n'amaguru iryo tandukaniro niryo ryerekana ngo Bamporiki bamureberaga uwo mwanya ariko irabize buku ibintu byinshi cyane byinshi gusanga yarabigezeho niyo wavuga nigeze kubikubaza niba ari wowe kuri iriya miliyari ahantu yayikuye umuntu arambwira ngo ese ni popote ngo business zose urazizi ariko business nazo ashobora kuba zikora yitwaje kubera uriya mwanya wenda afite company itagipigana ikora amasoko kuri single sourcing urabyumva nyine company ya ministre se cyangwa iyo umwana wa ministre izikora bana yaje ubu se ejo uzanakurikirane urubanza rw'umujyi wa Kigali kuri rya soko ry'umuhanda bambuye umuntu bugacya bakarihundi bavuga byagiye mu rukiko bivuga kuri abari haye ari umwana ari company y'umwana wa ministre kuvuza umwana wa ministre kugira ngo abone amasoko no kugera kuri miliyari biroshye ministre noneho ukora na business nta kuntu zitaba prosper harapigana napigana kumena amakamyo 100 y'umucanga akazana 80
uzavuga ngo ntago yuzuye umwishyura igice kandi ari ministre quand tusemba bari kubundi nzi ko ari muri gira ngo muri niba ari muri etike cyangwa mu mategeko y'imyitwarire y'abayobozi gira ngo hari imirimo imwe n'imwe baba batemerewe ariko nyine nta kundi kuko ariko nta kundi we yamaze kubigira reze afite hoteli ku mugaragaro uri kumva ejo bundi najya yempoza abantu kuyijyamo kuri fagitire irenze atapiganye abantu bazatangira avuga ati muri page tujye twumva ngo iyi hoteli ngo yagurishije wenda ngo ingero ntabwo zihita ziza ariko kubera iki umuntu wamaze kujya muri business ari kuri urwo rwego byica business aryamira abandi urabyumva akaba umuparteneri mubi kubera icyo gitugu urabyumva ejo azajyayo n'ibicyumba cye cyari 15 ariko nashyiramo abantu bo muri ministeri yakozemo cyangwa afitemo imbaraga yempojije icyumba bagishyire ku 50,000 noneho fagitire zizahurire hehe kwa auditeur general basanga umukozi umwe yagiyeyo aryama mu cya 15 nimero 5 bukeye undi akiryamiramo 50 izo fagitire nizigongana bisa byaratewe n'iki nyiri ya hotel erega abantu ntabwo ari dosiye yoroshye irasaba gucukumbura akantu ku kandi sinzi impamvu umuvunyi atagiyeyo ngo abazaho iyo miliyari yavuye n'iyo hoteli yavuye ariko hari ibyagaragara ariko umuvunyi nawo se kameme uriya si umuntu wapfa kugira mewi uriya ntabwo ari umuntu kuko nkurikije ukuntu yari yabaye nka coordinateur wa byose ngo yicara ahantu agahamagara umuntu ukomeye cyane bati muceceke kanaka arampamagaye abantu bagakangarana batuvugana na kanaka tuzamuca batugira atya rimwe na rimwe atari byo icya kabiri burya ibyo leta iha abaturage iyo hajemo icyo kintu cyo kuvuga ngo turaziranye ntumenye niba ikigwaye kubera ko ucyemerewe n'amategeko cyangwa ari uko waciye kuri wa muntu ese ubu Norbert nubwo uvuga ngo uruganda rwe ruri gukora Norbert umubajije ngo Norbert uruganda rwawe rurakora ko rwujuje ibyangombwa rurakora ko uziranye na Bamporiki rurakora ko watanze amafaranga akagera kuri mpabwa n'amaguru ubu azi icyo leta yamugene azi uburyo ari gukora ibyo rero bigakonfuzinga abantu akaho hava cyakira gushima ibyo leta ibakorera bagashima abantu ku giti cyabo iyo ni intandaro mbi rero urabyimbye kurusha umwanya urimo urabyumva ibintu byose urabikora nkawe aho kubikora mpabwa n'amaguru akora ibintu ibyo akora yabigejejweho na Bamporiki abikora nka mpabwa n'amaguru kurusha umujyi wa Kigali ubu rubingisa ibyo byara arabizi hashwe aho kujya bavuga umujyi wa Kigali baravuga mpabwa n'amaguru aho kujya bavuga leta baravuga Bamporiki iyo ni intandaro mbi bitangira nabi so mauvaise antécédent nibyo nshaka kuvuga siyo niba atari byo mauvaise antécédent iyo ni mauvaise antécédent abantu donc abantu bari muri leta baragaragara ko bakomeye kurusha iyo leta barashimwa kurusha leta ni intangiriro mbi mauvaise antécédent uri kubyumva ntabwo umuntu abasha gutandukanya icyahawe ku mabwiriza ya leta cyangwa ku mpuhwe z'umuntu ku giti cye ntabwo ari byo ibyo rero iyo byatangiye umukozi wa leta cyangwa umuntu uhagarariye leta akaboneka kurusha leta yamutumye biba bisa nabi biba binatangiye kugana habi intumwa yarusa ubutumwa voilà intumwa iyo yarusa ubutumwa rero ni ukoga amagazi sintega abantu iminsi gusa nyine bishobora gukosorwa babona niyo tuvuga hari abumva ariko iyo intumwa zatangiye kuruta ubutumwa rwose ziba zataye urunyana Karegeya turasoje yes asante sana urakoze cyane